wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu muvandimwe arabaza ati kubera iki umuyisilamu azirizwa kurya ingurube alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa bad impamvu umuyisilamu azirizwa kurya ingurube ni nyinshi muri zo ihagije umuyisilamu adakeneye no kugira ibindi bisobanuro birenze icyo ngicyo ni ukuba imana nyagasani allah subhanahu wa ta'ala yarayiziririje kuba nyagasa ntiyaraziririje umwemeramana icyo aricyo cyose ibyo biramuhagije ntakenera ikindi gisobanuro nta n'ibindi bisobanuro byinshi nta n'impamvu zindi akenera kubera ko uwamuremye akamuhanga akamushyiraho iyo amuzirije icyo amuzirije iyo ari umugaragu w'imana icyo gihe ibyo biramuhagije kabone n'ubwo nta yindi mpamvu n'imwe yabona ku ruhande yunganira wa muziro ibyo biba bihagije kuba ari umuziro nta nubwo kandi ikindi gisobanuro cy'uwo ari we wese cyazirura icyazirijwe n'imana cyagira agaciro kuri wa mu ariko si ibyo gusa nyagasani ni ku bw'impuhweze mu ngurube no mu kuyizihiza yatugaragarije zimwe mu mpamvu zatumye ayizihiza muri zo ni umwanda waba ari umwanda ushingiye ku buzima bwayo umwanda ushingiye ku mibereho n'ibiribwa byayo umwanda ushingiye ku miterere yayo n'umwanda ushingiye ku nyama zayo نريد أن نقوم بإعطاءه إلى أحدهم ونحن نريد أن أن نحصل على رجل يجعلنا نحن محرمين في صلى الله عليه وسلم قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير فإنه رجس ati babwireye muhammadi babwire uti nta kindi mbona kizirijwe kurya muri bya bindi urya arya keretse aramutse ari ikiremve amaraso ya maraso yabazwe mu itungo cyangwa se ryakomerekejwe amaraso akava ni harama umuyisilamu kuyanywa cyangwa se kuyarya hanyuma cyangwa se icyipfishije nicyo nyagasani aheraho hanyuma nyagasani akavuga ati awurahamakinze rinfa indahoro rigisi ati cyangwa se ari inyama y'ingurube kubera ko ibyo ngibyo ari umwanda ibyipfishije inyama z'ingurube ayo maraso y'ibirembe ibyo byose ni imyanda umuyisilamu nawe ntago yemerewe kurya umwanda nyagasa aravuga ngo niwe wabaziruriye ibyiza akabaziririza ibibi no mu bibi harimo n'inyama y'ingurube wirengagije n'ibindi byinshi mu ngaruka mbi ziterwa no kurya inyama y'ingurube zinemezwa n'abaganga n'abashakashatsi n'abavumbuzi bagenda bakenguza ibiremwa by'imana muri bo cyangwa se bose bemeranyije ko inyama y'ingurube igizwe na byinshi mu mikorobe adapfa kandi adakwiye kujya mu buzima bw'umuntu kubera ko atera ingaruka nyinshi mbi bityo umuisilamu ahagijwe n'itegeko ry'imana hanyuma kuba ingurube ari umwanda kuba ingurube ari ikiremwa gifite inyama mbi cyaa giteye nabi kandi giteranye ingaruka mbi ku buzima bw'umuntu ibyo byose n'ibindi nibyo bituma umuntu agomba kwirinda kurya ingurube wllah alam